Mubyeyi ugiye kureba ifilmu ubona hari umwana, mubwiye abasohotse, cyangwa se uyizimye utegereze amasaha y'umugoroba. Ukora iki? Saa 8 za nijoro abana basinziriye, wenda uri kumwe na nyir'urugo mwakareba. Dutangira hakora umugezi, hari umukobwa muto uri muri isangiza, niba yabuze uwo basohokana, je ne connais pas. Ni umukobwa muto mwiza. Kureba hakurya mugenzi, manza ari single, abona hari abandi zimereye neza. Kureba hakurya mugenzi, abona umusore bogari, ariko nawe ari wenyine. Bose bisa nkaho bose nta n'umwe ufite umuntu bari kumwe. Umusore afata iya mbere: ese twaba tuziranye ra? Ntabwo ariko mbikeka, ndabona afite ahantu nkuzi tu. Ntukajye utereta ubeshya umugore ko ufite ahantu muzi, ibyo ni ibintu bya kera bigoswe. Buriya abakobwa batangiye kubaza bavuga uti arasa ku ntego nyine, vuga ikikugenza, ureke kujya kumbeshya ngo mfite ahantu nkuzi. Nakubeshye, maze igihe natereta, biragoranye pe, haciye igihe, it's been a while. Rero reka nkugire inama, ikintu wakabaye ubwira umukobwa ari wo mu gihura, bakambwira ati wenda nakumenye, ushobora ukambwiza ukuri, ukambwira ati nari ndi hano ndi njyenyine, nta muntu turi kumwe, ukambwira yuko utari butahe tutajyanye. Abasore muri iki gihe ba open, ubwira umukobwa ati sister, njyewe ntabwo nataha tutajyanye. Apana ibyo kuza kumbeshya ngo ndabona afite ahantu nkuzi, ibyo ni ibintu by'abanyogokuru bacu bigoswe. Abakobwa muri iki gihe, abagabo barabuze, aba open, akakubwiza ukuri ati wana biravamo n'ibivamo. Nta musore ngabwira witwa, umukobwa atangira kumubaza direct. Bwatinze uwo mugoroba ngo umukobwa, bari abakobwa bakorera imbere, uwo mugoroba umwe bahuye, atari inzu dufite y'abasore bagenzi bacu tujya tujya guherezamo iyo dufite abakobwa twakoze iki, twahuje. Buriya abazungu hari akantu bafite, usanga afite ahantu agenda agakora iki, agakodesha inzu, yaba afite umuntu bahuje bakaza kujya kuhashumika bari kumwe. Greg nta kindi cyabaye, yamuzanye ku nyubako yitwa Nest Share. Ni inyubako usanga umuntu yarakodesheje aka gato ahantu mu cyaro iyo afite umuntu. Umva Lina Phillips. Me. Nagukunze. We only just met. Abasore kukimubeshya, ntabwo wankunze, twahuye, reka tuhashumike, tureke ibintu byo kubeshyana. I love you too, Kane. Nanjye ndagukunda Kane, Kane Curtis. Kugira ngo turyoshye igikorwa, tubyite ko turi mu rukundo. Nakubwiye, niba uri kumwe n'umwana, please mubwire abasohotse. Hari abakobwa muri iki gihe bazi icyo kintu kera, abwira ati rero tureke kubeshyana ngo turakundana, ahubwo reka tuhashumike uyu mugoroba. Nuko umugoroba umwe bahuye, zahise batahana. Nawe undebere, kumbe shaka filime yajya yatangiye, filime yiswe Ndakureba, Watching You. Iyi ni episode ya mbere. Kumbe uko bagakubise iryo uwo mugoroba umwe, hari kamera muri ya nyubako imwe wa musore akodesha acuramo abakobwa, hari kamera yazabarebaga.